가세와 가산소 바르다 우리 마라이카 빠빠이 와 우리 코코 너무 띵디 너무 띵 너무 범해 하리모 무사사 세우리 코코 우리 와가타나 사자사 쿠바리리 임비리지 소피 아라 세우리 코코 사바사 세우리 코코 아코로 제니 아카라 세우나 치메 신여관 세우리 코코 하게사 기라미 자히구 네 로마 페리세 부피에리테 Ntabwo ari wowe waririmbaga ngo ngewe ngo ndashaka kubyara nkuzuza isi nk'umusenyi wo ku nyanja. Ye. Isi rero ushaka kuzuza tuyuzuze nyine. Tuyuzuze da. Tuzayuzuze. Ngene gano gato tubundi bamfata nk'umukiza wabo bundi. N'umukiza wabo gato. Namambeye ne muyobozi yarakubajije. Uravuga avuga amagambo nk'abagombozi ujijisha gusa. None se nyiramana nta uzi nyine nta bibazo mufitanye. Ndutse bibona n'amasaha bibona na so ntawo hari twadufite abashyitsi nkaba nabeze abashyitsi eh abashyitsi bahari n'abashyitsi duteganya kabisa ako nange kuva nabyuka sindabona papa yagiye hehe yabayegiye kuvoma ngo kugira gute ushaka amazi ariko nawe mama rwose uransetse kuko cyo kunda kwibagirwa vuba neza ajya gushaka amazi gute amazi subwo Kandi hano hari robine gusa hari amazi yaba ikibazo cyaba kiri Yesu ahubwo wenda wabona muheruka gushwana nko muri no minsi akaba ariyo mpamvu yabyutse yigendera ngiyewe shwana n'uriya mugabo muto papa we namwigiye ubu ngo bamayere ubaze cyo azajya mbwira icyo ari cyo cyose nzajya mwemerera hehe none se ahubwo komeruka kumva avuga ngagiye kujya ngo yiga kuvuga nk'abayobozi cyaje kurangira bite imishinga yiga mugabo kuko wayivamo vie Нарам ти мадам ти банки. Пите като. Не дизе да. Гуни се мадам де. Ти мадам ти банки се тук е сами то визи. Ти не вари ви то ти пите, не вари ви ти син. Е, дуби се вузе мадам ти банки, джерам грам се годин джеу ти банки. А, дайка. Анцали ви то ти не пите. А, кладе ти банки, о. Sawa kibonko we ehawe nago aba kibonke urabona kibonko ubundi ni urabona wagataye ufite urumva ni ka kandi kababa ndi babakobwa nyine bamwe bajya bagishira kuri televiziyo nyine ngo tubatore naho ubundi rero nako kibonke da kibonke rega nini wa mugabo wawe ni kibonke injira ni karibu karibu ariko nyine akabazo nyine narumva inkweto nako nakwirirwa nzikuramo nyine hano ku nyangira kadefa ko kutambara amasogisi nta kibazo zinjira n'ubundi sindapfa papa ariko aho harimo kuboka kare ukuntu aba bahana bakavuga ngo barabarenganyije niba bari ibiki koko oya niba bari ibiki aba bagomba kujya babera abandi akabarore Uretse. Este, você não me comanda? Iyo ndoro ubyutse uvuza hamagara Esther uhamagaze Esther ntago murara mu nzimwe Esther urara mu nzakarara inyuma y'umusozi ubwo umugore iyo nduraza yihanganira
Ako serika mbazi mwazi. Mwubu koko. Kwa rumugure wanje mama magara. Numugure wawe. Oya wa. Vugibji koza nye uundu jendu mvire murugu. Hariku uundu rinubju uchila manu. Muli chichito ndo. Na hawa ujira. Haburiri mjiri wanyo. Akururi nuku wabaye. Nabaye ndesi. Nabaye ndira. Esa vugibji ufugu mvire murugu. Vayo hana. Suwenele kiwi, suwende kubikorera. Kula jirangu nubu tau zaga luka ngonongira mudeklari. Lile kukua wijenza. Lebano. Turibu nukua jenza. Kani njengu jirina. Imisuru wajui chula kujihi. Naitere kamugiri. Imisuru jeni winongomba kukora. Urumva. Nga sura, nga jansura. Nguri chishuka matajika bitajika. Urumva. Na nukore tibi shaka nga sura, nga sura. Nga jena nga sura. Kukumetre, imisura ringu ya haba chili ya banji, ya bama zehu. Nanungu lukuwa mwuru ya bama zehu bose, munu na munu njiftara kukabari. Ni sinjua jira mahiru wenda wa chila banji, ni magaruka. Ngumba kusura, haukumetre. Tufuzi binu jimisura njine nga binu tuliku gani lao, ni uki binu bamgi. Njine, bamgi yengo, harakanuka akuma, ngumba kushaka, ngona kubara gachine yengo, kazaja kava mwuru papuro kucha. Faktire ii ni IBM nayo ugomba kugira vubuka ishaka urumva irika kadogo ibi bintu byose ni inshingano zawe ugomba kumenya kumaze kuba mukuru ibi ni inshingano zawe ntabwo ugomba gukomeza gukora nkaho ugikorera mu tundi tubari tutabitwawe ibi ni ugomba kujya ubyibuka ariko muto ubu nta wundi murimo hari koko ngugufashe unzajya mbyuka nicaye ijoro ribe nicaye koko ngiye rwose kumubwiye bimaze kubirambirwa pe kwicara nta kintu umuntu akora Hano se hawa kahe kazi. Hano nta kintu kiba gihari cyo gukora nyine ni ibingibi hano. Runo kubyuka ukicara bwa kwiruka ryama nibyo ngibyo gusa. Akubwo urumva ku mama urumva ikintu umuntu guhindura ibuzima ari akanya gato. Ibyo uri kuvuga bihinduka se nibihe byahindutse. Reka nge nkubwire. Nge mbona twarahinduye inzu tubamo ntabwo twahinduye rwose ubuzima twari dufite. Gahibaze. Reba isaha. Ngaho reba kwisaha nisanga ubundi zisaha wabaguhinguye wowe na papa urimo kumva nange niriwe mu kiraro ndimo gukuka iki byose umva n'inzu twabagamo nta nubwo amenyaga niba iyo nzu yakoropwa cyangwa itakoropwa hayi none ngo ngwiki ibyo byose umbwiye ntago bigihari nimba ubikumbuye umva genda uje kubikora imirimo irahari inka nazo ziracyahari naho byagiye biracyahari Erega nawe icyumba nshatse kuvuga ntagara icyo bawumvishije. Ni ibiki se nyine? Ntagara icyo ndashaka urumva kukubwira babisaba gusobanura akantu kukandaka. Ntagara icyo ndashaka kuvuga. Reka ngusobanurire aho icyo nashakaga kuvuga. Sibyo? Mama urabona ya mirimo nyina yakuvunaga yose ibibazo biki byose byararangiye. Sibyo? Yewe niba ni na boutique kuvuna. Mama nzajya nkugira yo buri munsi rwose. Sibyo? Eh ariko nyine reba ahantu hose reba. Ebi gipanga ukuntu kingana mu byukuri ntakubeshye mbonye nka karumuna kangika kajya kirirwa kirukanka gurutya kazenguruka muri kino gipango retera ho muto ngo iki ngo agaki ngo karumuna ki ye hari kubundi nambaze namaze ubundi wowe ubyukuza kumbaza iby'ibishishwa ushinzwe iki muri gatoto uri umuyobozi uzi ko umuntu ashobora kuzana gasanga ndi kuko isobanuro akagira ngo ngewe nasaze ariko nge ntabe ntago nigeze ngusaba ibisobanuro nge ntabisobanuro naje kwa kahana Je narinji wawe nje kureba uko isuku ihagaze. Urumva? Nta bisobanuro yo nigeze nkubwira ngo hume. Ariko ntago muwa mwumva ni nk'ibimba nsanze haka. Oya reba, niba uru rugo rwawe rusagutya. Byibazaho niba uru rugo rwawe rusagutya. Ubumunda imbere munda mu gifu imbere ahawe harasahate. Hasahate. Uburu umwana kuburyo utazi ko uko umuntu asinyuma uko asaho akorera aho atekera aho yituma aho akarabira uko hasa nabi. Munda aho babirenzeho. Ubwo nda yawe irimo iki sasikari siziteniya sizangiro storm ubwo ntagara amibe yayibyimbishije gutyo agira ngo nakabaro bahaze ariko hote abayoboza niwe muzajya mwumvira bonyine ariko ubundi reka mbaze nkubaze eh ni iki kiri kukongoza gutyo
ni iki gituma uhurugura amagambo angana ryo angana ryo ku buryo usukagira ngo nakamashini kadoda kamaze kubaza iki niriya nzi kongoza inzu suyibonye nge naje nikoreye inzu inzu niyo murimo kuganira nayo eh njanyekorera ariko nibinzu nyifite nziza nini nayira hari nta kibazo nayiguze murya neza ariko ntago aricyo cyari cyanzanye nge narinzanwe no kureba impamvu ibibazo bidashira muri gatoto uhereye kwa rurinda ariko nibingibi nsanze nasoni kwabayoboza abayoboza ariko reka nkubaze rureka nkubaze umugore wawe ntago twite sameza ngakabyara ubu mwarafatikanyije umugurira meti wera cyangwa uragaramye gutyo utegereje ko abayobozi aribo bazaza noneho kukubwira bati rurinda dore mugiye kubyara kandi murakuza mugure meti wera umugore wawe azabyare nta kibazo utegereje abayobozi ariko reka nkubaze ikibazo kimwe ibyo umugore wanjye birakureba wagiye ubanza ugakemura ibyo iwawe ukabona kuza gukemura ibyo iwanjye ubu wowe urarebye usanga nta kibazo ufite iwawe mu rugo ugomba gukemura n'umugore wawe ku buryo ushobora kuza ariko rurinda twipfa ubusa njye nakubwiraga ibitagenda dushaka n'impamvu yabyo ntacyo dukwiye gupfa nk'abantu b'abagabo rurinda uwo mugabo ndakwemera nanjye ndi umugabo ubundi abagabo bapfa ibintu bibiri kandi njye mbibaza byose ntabwo twabipfa bapfa amafaranga bagapfa abagore none duhere kuri kimwe ko amafaranga ntitwayapfa rurinda urabizi ubu ngo aho tugeze ntabwo watera intambwe ubara amafaranga mfite mbaba si uku kwirarira aho kamemuse singushinyaguriye ariko ku mafaranga ntago ntiwapima tunabirengeho ibyo ntago wakwirwa utere metero rwose hanyuma kubakore koko esiteri na sipe wanjye ubu se nabo se tugereranye ngende nzane sipe wanjye igitego mu bakobwa igisabo cyanjye muzane mutereke hariya mukwereke njye muhindukiza urebe inyuma muhindukiza urebe imbere recto verso urebe hasi urebe hejuru urebe imbere uko oya ntabwo ibyo twabipfa nakubwiraga ibitagenda ushatse wabyumva utabyumvise ukabireka nta kindi mpfa nawe rwose nibyo rwose ukuri nuko nguko urumva rero umubwire wa kagabo we wibana nkwibwirire rwose nkubwize ukuri aho kugira ngo ukomeze kwiyahuza amagambo gutyo niba ibi bishishwa bikubangamiye nca bugufi biyore ubujyane ubwo ni wo mwanzuro rega ukaba utambitse ibirenge ariko ibi si byo bavuga bati bazikubiteye gusutama ubu bazihondaguye ko kuriya ntiyaba yaracitse umugongo